twongeye kwasuhuza abakunzi ba T.Love&Jenni iyi ni channel yacu. Twongeye kubasuhuza aho muri mu Rwanda, East Africa, West Africa, Afrika yose, Iburaya, Aziya, Amerika, Amerika amajyepfo, ku isi yose turabasuhuje. N'indi migabane navuze ariko turezirikana ahantu hose hari abanyarwanda ndetse n'abandi bumva ikinyarwanda turabasuhuje. Mbona imbere ya kamera za T.Love&Jenni hari umukobwa mwiza cyane, biragaragara ko ari mwiza. Niba mbeshye mutere comment hasi muraza kumbwira. She's very beautiful. Nge ndabibona ko namwe muri comment muzabivuga ko ari mwiza cyangwa atari mwiza, gusa ndazi imitima yanyu babwira ko ari mwiza. So reka tudatinze ngo tuvuge byinshi cyane, reka bibwire anabasuhuze. Mwakoze kandi mwakoze no kunyakira. Amazina yanjye nitwa Abantu. Iwacu ni mu Mutara, mvuka mu bana 9 ariko mbinaho i Kigali. Cyangwa ibyo birahagije. Jennifer, ngereka rihine nivugire Jenni. Ese ni biranyorohera. Ese Jenni dutuye ko karaho wavukiye? Niba nibeshye mvuka iwacu bari batuye Uganda. Ariko nge navuye ndi mutoya, mfite imyaka 3. Wafite imyaka 3? Twavuyeyo 9-7. Wow. Ndumva nari muto. Bari muto, ntabwo ari kera cyane cyane paraporo n'abavutse kera. Jenni, niba atari banga uri umwana kangahe mu muryango wanyu? Ndi umwana wa 6. Umwana wa 6. Ese muri abakobwa bangahe, muri abasore bangahe? Abakobwa 6. Abahungu ni 3. Abahungu ni 3. Wow, mwahawe umugisha. Rero Jenni, reka tuganire mu magambo make, mu ncamake. Jenni ni muntu ki? Sinzi ukuntu ushatse kumbaza. Sinzana nahera nkubwira. Ese mu busanzwe cyangwa se? Yes, byose. Mu busanzwe Jenni umuntu nk'abandi usanzwe nyine. Ubyuka agakara mu maso, yakiborosa agatangira imirimo yo mu rugo. Ngiye nshaka kukwita Jenni, ariko hari abatazi iri zina Jenni. Mbere yuko dukomeza ariko bibuke gukanda kandi bita subscribe, kana niyo nzogera ukajya ubona notifications zitandukanye z'ibiganiro tugiye kujya tubaha. Utere comment, like, cyangwa ukona sharinga n'inshuti zawe kugira ngo ibyo wize muri kiganiro n'abandi babyumve babyige. So rero Jenni, abantu benshi ntabwo akuzi nka Jenni, ariko babimenye uko na channel yacu yitwa T.Love&Jenni. Na T.Love mushaka kwa mutamuzi, ariko muzabona isura yivuga ngaha ubu tubetse Jenni. Jenni abenshi bakuzi nk'icyamamare, sindi butinya kwivuga. Ese baba bakuze nkire niziye zina bakuzeho nk'umuntu w'icyamamare? Murakoze. Bashaka kuba bazi amazina menshi, ariko ubu ngubu arimo gukoreshwa cyane. Hari Dina, hari na Denise. Hari Dina na Denise. Aho turavuga cyane cyane cyane. Ese kugira ngo witwe Denise byaje gute? Nitwe Denise? No kwitwa Dina, ayo mazina yaje gute? Denise, nitwa Denise muri filime bita Umusozi w'Amaganya. Yes. Ica kuri December TV. December TV. Yes. Noneho Dina ni filime yitwa Rurashonga. Ica kuri Kumurimo TV. Kumurimo TV. Urumva ni channel zitandukanye. Iyo channel nshaka kwa nyezi ni Kumurimo TV Rwanda. Okay. Denise, numvise ko wakinnye muri filime yitwa Umusozi w'Amaganya.
reka tuganire n'ubundi mu buzima busanzwe uko watangiye kwiyumvamo gukina filime. Ese filime wayitangiye ryari? Ese ni ryari wiyumvisemo gufite iyo mpano? Murakoze. Njyewe kuva kera hose nkiri umunyeshuri najya nkunda ibintu by'amafilime nyarwanda. Noneho aho naje kuza i Kigali nta zindi filime narebaga. Ku buryo najyaga no ku mudije nkamuga ngo name filime nyarwanda. Hari ukuntu bazitangaga ariko ubu ngubu ngo ntibakizitanga. Muri 2018 aho ngaho. Sinzi ukuntu nagiye ku mudije abarambwiye ngo ntazo ngo gutya na gutya ngo reba kuri YouTube. Ndebye ndazibona. Kuva ubwo rero nazibona ku mashusho gutya niho natangiye ahanini gukunda ibya filime. Bya filime. Yanza kugera hari igihe nigeze kujya gukora Nyabugogo mu isoko ryaho azajya mbona abakinnyi nkajya kumva ngo nguyu runaka ciyo ngo nguyu runaka abantu nsanzwe nzi mu mafilime nyine. Urugero nkande? Ubwa mbere nabonye uwitwa umwe Nyinambogo. Ubwa kabiri muri cyane. Ubwa kabiri mbona Kanyombya. Wawundi ufite amenyo menshi. Ubwa gatatu mbona uwitwa Fisi. Wawundi unanutse? Oya. Arabyibushye. Noneho hari n'indi filime narebaga yitwaga Nasi. Nayo abakinnyi babo nagendaga mbabona nyine bazara Nyabugogo. Nkabona ari abantu basanzwe, nkabona nanjye nakina ariko nkabura aho nahera se nkavuga se byagenda bite. Ese ngiye gukina nakina mbijyanwemo nandi. Ariko nanone ukajya kumva umuntu akubwira ati ati bari abakobwa bakina amafilime barashize gutya na gutya ukumva nanone ukabigirira ubwoba kavuga se yiba bavuga ngo barashize bashize mu buhe buryo kandi uwo muntu ubikubwira ntiyakubwira ngo bashize gutya gutya ariko gusa akakubwira gutyo nanone nkabitinya. Ariko nyine muri 2020 aho hafi na 21 nibwo naje kubyinjiramo. Nibwo 2021 nibwo waje kubyinjiramo. Noneho 2020 sorry. Noneho kugira ngo ubyinjiremo neza connection yaje gute? Turashaka kumenya abakunzi batubona cyangwa duteze yombi bamenye urugendo rwa Dena muri filime nyarwanda kuko hari igihe babona turi kuri ecran zitandukanye turi gukina tuvuga script batwandikiye baya ngo byarizanye hari urugendo ko twaciyemo. Ese none ubyinjemo urugendo connection zaje gute? Murakoze. Bwa mbere njya kwinjira muri filime nyarwanda icyo gihe nari ngicuruza Nyabugogo umuntu ngiye kubona hari tipe twakoranye muri hoteli. Narinjira mu bintu byo gucuruza nabanje gukora hoteli. Noneho uwo twakoranye we yaraziranye n'abantu bakora amafilime. Ndi Nyabugogo ndimo gucuruza mbona telefone yaramamagaye ndamwitaba Sirinde ati ni runaka ati se kari abantu bashaka umumama w'inzobe ungana nkawe ese iyo role wayikina uri umumama? Oro mutima. Namwe ni buretse gukupa yiba nta mayinite ufite umbwire ngo hamagare. Ngatoya ati mbwira amayinite ndayafite. Ndamubwiye mbabarira uyikupa mbanze nkubwire. Njyanga icyo bisaba byose nabikina. Ariko nsubiye inyuma gatoya hari abantu bakinaga muri filime yitwa Nasi bo twajyaga tuvugana. Nkabasaba se ngiye mwazanyinjijemo bakambwira ati tuzakubwira bamwe na nomero zabo ndazitunga barambwira ati tuzakubwira. Yakera kabaye mbona biheze gutyo. Ubwo rero bamamagaye ati se wakina nambwe ni tabara ahubwo n'ubumbwire negenzi. Arambwira atoya ati baramushaka ejo wowe ejo uzitegura. Sijya abonye buke. Naraje hari ahantu bahita nyango Kibagabaga Nyarutarama ni Kibagabaga. Hari ahantu twahuriye mura n'abakinnyi nabona nisanzwe nzi bakina nabo turahahurira ndavuga wow bya bintu buryo
nubwo babeshya kuko bamwe baravugaga ngo mbere yo kwinjiramo ngo utanga ruswa ngo y'igitsina gutya na gutya ariko nasanze nta naho bihuriye. Ntayo bagusabye? Oya. Wow. Ntayo. Nta nagusabye bizu? Naba mubeshye rwose. Okay. Nyine twatangiye filime bita Akaga. Filime Akaga. Ya. Niyo nahereyeho nyina nitwa Jenni. Jenni. Ya. Jennifer? Jenni. Umva nundi bijya guhura bijya guconnecta. Yes, sinzi ukuntu babikoze. Nisanga nyine nitwa Jenni. Nyine urugendo rwa filime bikomeza gutyo nyine. Kugeza n'uyu munota nunzwe na filime. Utunzwe na filime. Wow. Jenni, wenda turaza kukubaza icyo kibazo. Ushimira abantu basi bagwaye iyo connection. Turaza dushimira abo bantu bagwaye iyo connection. Kuko ni byiza cyane niba na ruswa barakwatsa abo bantu n'abana beza cyane. Nabo gushimirwa. Jenni, noneho ukinnye filime Akaga. Filime Akaga kuri wowe isobanuye iki? Filime Akaga kuri je mbese yashushe nkaho njyewe nakuyemo isomo rirerire. Nubwo nayikinaga ariko nakuyemo isomo rirerire. Abakunzi bacu bazajye kuri icano T.Love&Jenni. Yes. Nyine bagiyeho bakayireba kuri T.Love&Jenni, bakareba igice cya mbere bakayikurikirana bakareba kuko ubuzima bwayo ni ubusanzwe n'ubundi buba ku bantu. Nyina ndi umumama usenga ariko umugabo wanjye ntabwo ibyo gusenga wapi mbese akorana n'imyuka mibi. Ubwo rero ndayibakumbuje bajyeyo barebe, bazareba kandi koko izabanyura. Noneho njye nabonaga najyaga mbireba nkumva atari ibintu bibaho. Ariko uyirebye ukareba n'isomo ririmo wahita ubona ko ari ibintu bibaho. Wow. Akaga urayikinnye ukuyemo isomo rikomeye ryiza cyane rikubaka. None reka tuze ku musozi w'amaganya. Umusozi w'amaganya ni filime abenshi bakuzi nk'umugome uroga abantu bakabyara imbeba, aho uroga abantu bakabipampara ukabakoresha nyine nka telecommande n'ibindi byinshi. Ufite ubugome bukabije pe. Ndagira ngo Jenni umara abantu amatsiko, sibyo? Nawe umunsi ndivuge Denise nubwo ari ryo tukuziho, ariko ubabwire kuko muzosanzwe uri umugome. Wenda nta wivuga. Njya numva bavuga ngo nta wivuga amabi kuko ameza hari. Ariko njye ukuntu niyizi ntabwo ndi umugome pe. N'umuntu waninye basi azaze duhure azabona ko hariya ntago ari jyewe. Haramba iyo maze kugera kuri set Jennifer ntago aba hari. Haba hari Denise. Kuko baranegeka ati uvuga gutya na gutya akaba ari ko mvuga. Ntago bakubwira ngo uvuga ngo wacyana we ndakwanga, none nzi uvuga ngo sheri ngo ndakwanga ndagukunda. Ntago bibaho. Ngo urana kuntu babyinirira abana hari igihe umwita shushu iki n'iki bitewe nuko wenda kumuha ikintu runaka ngakirya. Noneho baba bambwiye se ngo mvuge gutyo nkajya guhindura. Tayari ubwo naba mbuza akazi. Nuvuga ngo murabyumvise ko Jenni ni umwana mwiza cyane nubwo tubona rwose akora amabara cyane. Ifilime Akaga niyo rero baguha ikakugoraho. Filime Akaga bazareba igice cya 3. Bamaye gukina uwo munsi. Gukina seno mu buriri. Niyo kugoye muri filime Akaga. Yarangoye. Bamaye isume ati genda wambaruze. Kwambara esime ugasohoka mu bantu. Icyo gihe director wawe wamufashe ute? Akubwiye ngo ukora ibyo bintu. Navuze ni Akaga. Navuze ni koko Akaga pe.
none se waje kwishobora gute noneho mu gihe naje kubyumvishamo kuko nje nakundaga filime kandi nshaka gukina mbese mpita niyumvisha ko atari jewe ugiye kubikora numva ko ari Jenni atari Jennifer ndayikora nagendana neza wagira ngo nayo nsanzwe nyine nzi uko ndi buyikine barayikinnye banabigenze neza mbona nta batanyirukanye ngo wakinye nabi shima Imana. Filime umusozi w'amaganya ni erore yaba yarakugoye sene yakugoye ntabwo ari erore sene yakugoye sene yangoye uzi kwiteretera umuhungu kuko no mu rugo barabibonye bagatari ko saba gacuka ugeze aho gusaba abagabo ngo mukundane ndamuganira nyine mbwira mukuru wanjye ndamugana nyine nibyo mba nyine ntabwo ari igihe ati yatukina nabi rwose witeretera uzi kubwira umuhungu ngo mbabara dukundane tubane ni ibintu bigoranye nyine kubivuga gutya mu kanwa ashaka kubikubwira wowe ukumva ko nyine ntabwo bigoranye ariko kubikina gutereta umuhungu byarakugoye kwiteretera reka noneho tuze mu buzima busanzwe nta muhungu yize utereta cyangwa se urwara akadege njyewe niyo nakarwara ntabwo menya ntabwo nabimubwiye ariko hari umuhungu yize gukunda kera se cyangwa ubu simvuze ngo kera hari umuhungu warwariye indege hari uwo warobye kuko bibaho ku buryo wamuroba ukumva uramukunze wamwegera ukamusaba urukundo nyine hari ikibona umutipe ukabona ari umutipe mwiza ukabona ko ibyo wifuza arabifite ariko ntese wabwirwa n'iki ko adafite uwakunda ntabwo wapfa kugenda ngo umubwire ngo gutya na gutya. None se Jenni waba warakunze umutipe basi ukatinya kubimubwira byarangiye gute se? Byarangiye ahubwo ari we wabanje gutera intambwe araza hanyuma njyewe naramukunze sinabimwereka kumbi nawe nawe yaragukunze kumbi nawe mbese tukibonana gutya nawe yahise agira iyo crush yagize iyo crush hanyuma we ashiriko ubwoba nyine kubera ko abagabo Imana yabagiriye neza ibita n'amazina meza abagabo muri abagabo we yagize ubugabo n'ubutwari yaga kubyihererana ariko njye nari nabyihereranye uwo agaragaje ubugore nubwo byarangiye mukundanye ufite umukunzi byarangiye dukundanye n'ubu niyo turi kumwe ubu ufite umukunzi gapapire mese ko namugutwara byakuvuna byamvuna reka ibyo ukoze tube turetse batankubita tume interview bakunze mbibutsa ko iyi ari T.Love&Jenni wibuke subscribe comment like and share ku nshuti zawe babashe kuryoherwa n'ibiganiro turimo uyu tuka turi kuganira akaba ari Jenni uzwi nka Denise cyangwa se Dina mu mafilime atandukanye mu by'ukuri umusozi w'amaganya kuri wowe ni filime kwigisha iki? Umusozi w'amaganya irimo ni filime inyigisha ni pate ebyiri ya mbere ni inyigisha kwihangana no kudahubuka kuko hari igihe uhubuka ugasanga urisenyeye noneho iyindi pati nayo nk'ubu hariho urugo rwitwa Mama Keve hari aho yagize ubujiji bwo kutihangana yihangana ku munota wa nyuma n'ubundi aba wamugani bavuga ngo kwisama we wasandaye hakabaho n'urundi rugo mbese yabigizemo ubujiji ubwenge bukeya bamutwara umugabo hakabaho noneho n'urundi rugo rwitwa Noella washikamye arasenga arihangana arakutiriza
birangira atsinze. Okay. Kuko muri urwo rugo njyamo nshaka kumutwara umugabo. Ariko ndakeka no kuri ubu ngubu ntabwo ndabishobora kubera gusenga. Okay, reka tujye ku indi filime wavuze. Hari indi filime wakinye witwa Dina, niba nibuka neza. Iyo filime yitwa Rurashonga. Ese muri Rurashonga iyo kuyikinamo igitekerezo cyo kwigaragaramo cyaje gute? Ninde wakwegereye? Nyirayo ninde? Kumvuga nta kibazo. Nyirayo uburyo ari ukuntu ayigiyemo njye baramamagaye njyayo gukina. Baguhamagaye binyuze se muzenzera? Hari uguhamagaye ni kuri telefone? Ufite manager? Ufite manager? Umukunzi wanjye ni manager wanjye. Niwe baciyeho baramubwira ngo njye gukina. Kumba umukunzi wawe ni manager? Bamucaho bamubwira ko bashaka ko nzabakinira kandi nkazaba nyina ndi main. Arabemerera nanjye ndabyemera no kuri sasa ndabatenguha. Iriya filime wayisanze imeze ite? Yise yo ntabwo nayisanze kuko natangiranye nayo. Watanye nayo story bayikubwira cyase aho uyibonye iriya filime uko imeze? Iriya filime ubona ifitiye igufite akahe kamaro nka Dina? Ushaka kwikira ko nawe ugakuramo isomo yakugira akahe kamaro mu kwigisha? Story yayo urukundo rw'iki gihe, mbese ni nka hari urukundo rw'iki gihe. Ntabwo natinya kubivuga kuko mba mfite umugabo itangira ufite ikibazo cy'uburwayi ariko nkarwara nkaremba ku buryo nta gikorwa mu buriri gikorwa. Umugabo wanjye akanirwa kwihangana agahita nca inyuma kuri murumuna wanjye. Urumva harimo isomo kuba ku rukungo zubatse ku buryo umwe atahura n'ikibazo runaka ngo undi ye kwihangana. Nyuma nza gusenga nkivuza nkakira. Ariko mu gukira birangira umugabo wanjye n'ubundi byanze. Ubu rero muri filime bigaragara ko igihe cyo gusama kuko naho nasamye bigoranye nyine, igihe cyo gusama cyaje kujyana n'umura wanjye atwite. Kandi hanze hano birahari cyane. Birahari kandi biraneze. Muri umurangi ashaka kuntwara umugabo, ndarwana ndasenga ngirane, ariko n'ubundi birangira turi kumwe. Ariko ubu ngubu ahigeze yarantaye, byaje kurangira imitungo yanjye nyinyajwe nyine bayitwaye mu buryo bwa baringa. Mu buryo bwa baringa. Ariko njyewe urabyumva sinzi ko ari baringa. Okay, ndashaka kubaza mwera filime ukina uri umugore uzi kwihangana usenga cyane. Ni ire somo wakwigisha abagore batazi kwihangana mu ngo zabo? Ubundi ibanga rya mbere ni ugusenga. Yes. Ibanga rya mbere ni ugusenga. Iyo wasenze pe ukereka Imana ibibazo byawe nta kitahinduka. Dina, uretse gukina filime cyane ndumva uri kuva mu bintu byo gusenga mu byo gusenga. Ese waba usenga? Ndasenga. Okay. Ndasenga. Nsengera muri Right House. Yes. International. Chapel International. Yeah. Iherereye Gahanga. Ese aho usengera ukora iye mirimo mu itorero? Ndi umuririmbyi. Wow. Urumva gukina filime ntabwo ari iby'abantu babarara gusa, n'abakristo barazikina. Cyane rwose n'abapasiteri hari aho wasanga n'abapasiteri bazikina. Okay. Dina, reka tugaruke ku kantu gato. Filime ukina ingarutse kusoza amaganya harimo ibintu byo gukunda cyane. Rura rukundo ukina ni urukundo rudasanzwe kuko nkuko bavuze haruguru kwiteretera. Ese mu buzima busanzwe urukundo rwumva gute? Urukundo ni ibanga ry'amayobera.
sinzi ukuntu urukundo rugira gutya rugahuza abantu batigeze baturana nk'ubusheri wanjye twamenyanye muri Kigali kandi twamenyanye ahantu hamwe aho twahuriye nyine twese twahuriye ahantu mbikubwiye wahita ubimenya wahita ubaza ngo se muri ya filime n'indi bivuge nta kibazo bibwira abakunzi tugomba kuba bibyiza bakamenya twahuriye muri filime Akaga urumva igitangira 2000 na ubu mubaje ati mwe bari abantu ushira wawe niwe niwamumbwira umugezi ibanga ntago namukubwira ese mwakinanye muri abasheri cyangwa byaje gake gake oya byaje gake gake twabanje gukina nyine twabanje gukinana nyuma nyine bitewe n'inshuro twahuraga kenshi dusanga twakundanye mwakundanye ese mu ncamake niba atari ibanga hagati yawe nawe ongera ubyerure neza ubivuge ninde watoye ijambo bwa mbere ngo ndagukunda niwe byagenze gute niba atari ibanga ubibwira abakurikiye T.Love&Jenni aya byana ni by'ikindi gihe ubwo utweme interview ikindi gihe nzabanza mubaze none se watubye ngo niriwe manager wawe mbere yo kuba manager wawe kugira ngo abe manager wawe byatangiye gute niwe wabishizeho niwe wabimusabye cyangwa byari connexe birangiye abaye manager wawe ninjye wabimusabye usibye ko n'ubundi byasaga nkaho byihuje ariko ninjye wabimusabye ngo ambere manager niba atari banga mbwira filime amaze kuguconnectera uzi uri kuzikinamo niyo ngiyo niyo yashyizemo yihe urashonga ariko hari n'indi twakinye yitwaga urwandiko nayo yariye niwe nyine ntago yari ariko niwe wanjya wavuganye nabo njyayo abanyiri filime hari n'indi nagaragayemo gato sinzi ko ntago nzi uko bahita kuko nakinyemo scene imwe ndagenda iyo niyo filime ntago nyibuka neza hariho n'indi nakinanye na ba Diaro sorry hari n'indi nakinanye na ba Diaro yitwa Karoli Kabutindi naho niwe wanjyanyeyo turagenda tuganira tuvanga ubuzima busanzwe na filime Jenni abantu benshi iyo mbabaje iki kibazo ntibakunze kugisubiza ariko gerageza ukibwire abakunzi ba T.Love&Jenni bakurikirana iyi channel yacu ese amafaranga ya mbere waba warahembwe muri filime nyarwanda na yabarangaye amafaranga ya mbere nahembwe 5,000 ni muri filime Akaga numva Akaga yarakubereye umugisha ko hari abonzi batanyanye amafaranga 500 2,000 urumva nabo tuzabazana abaduhamya bwo kuntu binje mu mwuga wa sinema ese Jenni hari abantu bitinya ko bakina muri filime hari ababyeyi bakanira abana babo ngo bakina muri filime nicyo babwira bene abo ngabo ikintu nababwira impamvu bitinya abandi bakanga ko abana babo bakina ni imyumvire bafite imyumvire itandukanye si uko makana ko bidahari pe ibintu byo kwakwa ruswa y'igitsina amafaranga gukena gutya irahari nubwo irimo kurwanywa ariko irahari ariko ahanini ntabwo ariko filime nyarwanda imeze rwose pe benshi badufata nk'ibirara nk'iki ariko buriya bamanutse bakareba nk'ingo zacu dutunze abana dutunze imiryango tugaburira abapapa bamama n'abafite indi miryango bitaho bahita babona ati nyamara bya bintu nk'uko nanjye ntarinjira muri filime muri sinema numvaga ko narebaga sene wo mu buriri nkaho buriya bagiye mu buriri gute ese ba mu mashuka habaye iki ariko naje kwibwa mu cyumba urana haba hijimye ni ugushyiramo itara ufashe itara bahari abakameramani bahari ndetse n'uyoboye iyo story ahari n'abandi bakinnyi bahari se
nyine hari abo utabasha kubwira ngo babyumve keretse bamanutse bakajya aho bikorerwa bakareba. Noneho urabatinyuye, gerageza ubabwire ibintu byiza nka bibiri wowe waba warabonye muri sinema bikagushimisha cyangwa se inyungu wakuyemo, hanyuma uyisangize n'abandi nabo bibatera amatsiko bitinyuke bazi. Inyungu atari amafaranga se gusa, kuko cya mbere kimwe ubona amafaranga, cya kabiri bura ni akazi katuma umuntu mbese nk'umuntu utavuga aravuga. Nk'ubu mbere ngewe ntabwo nabasha kuba nahagara imbere ya kamera gutyo ngo mvuge, reka nabaga ameze gutyo ngo ariko ubu ngubu urabona ndatinyutse uravuga. bambwiye ati ngwino uhagararire urubyiruko, naruhagararira. Bavuze ati genda uhagararire December, ntahaguruka nkagenda. Nabo kwamamariza ahubwo amagabo nabamamariza ahubwo bame ibiraka. Urumva ko Jenni yiteguye. Jenni turi kugana ku musozo, ariko ubu ngiye kubaza utuntu duke. Jenni muza busanzwe akunda kurya iki? Mbivuze wanyita irindi zina nta kibazo, niyo nakwita igisabo. ubundi nkunda imyumbati. Yes. Ariko iyo nahuye n'umwumbati usharira mpita nyihurwa, nkahita njya ku birayi. Yanga kurya iki? Nanga ubugari. Ni ikihe gikoko Jenni atinya? Ni ikinyenzi n'inzoka. Ni akahe kanyamaswa akunda? Ni agakwavu. Agakwavu. Ni iyihe ngeso Jenni nziza yiziho? Nziza? Siniyihera ko ari nyinshi niyiziho, ubwo se nakubwira iyihe? Vuga ebyiri. Ngira nyine ingeso yo kutihishira. Hari umuntu wiyorobeka yagera ahantu akamera atya. Bahose wa mwana we kutavuga. Ndavuga. Nge ntabwo njya mbishobora. Urigaragaza. Ndavuga. Indi niyo kurakara cyane iyo nabuze amafaranga. Iyo ni ingeso mbi. Iyo nayabuze uhita ubimenya. Mu yandi magambo ukunda amafaranga. Bajye bambara ahubwo umva nukuri mu mibiraka sinzayabure. Ukunda amafaranga? Ako wase urayanga? Yewe se ngende mwayende. Ntabwo yanga kuko niyo atuma rega turiho. Harabonzi iyo neza, makiyaje, imyambaro, inkweto iki byose. Kuko n'utwo tuntu wimake ahangaha byose ni cash. Telefone, iyo mikufi, amaherena. Wabashije kumamagaraho ngo nze mu kiganiro nyine tuvuga. Yani ikiganiro ni telefone. Nubwo nari nkwaje ingeso ebyiri nziza wiziho, ubwo uvuze imwe mbi wizeho gukunda amafaranga cyane ukarwara ukananuka, indi mbi wizeho ni iyihe? Indi mbi? Ntabwo umuntu mbabaza. Kandi watuye ko witwa bibabara. Nitwa bibabara ariko iyo mbabaje. Kimbabaza bishira vuba ariko ntibijya bimvamo. Reka utwemere uduhe part 1, tuzakora part 2. Dukore part 3 kugeza kuri part kombye tutazi sibyo? Nta kibazo. Ijambo rya nyuma mabwira abakunzi ba T.Love&Jenni. Abakunzi ba T.Love&Jenni mudukore subscribe. Yes. Muduhe like. Mudusharinge. Nuko Imana izabaha umugisha. Murakoze cyane. Turabakunda naho utaha. See you. Ciao. Bye.